Njye twahuriye buriya mujyi kuri gare. Ziriya. Ariko mwana None se umwana wa nani? Ushatse kuvuga ko umwana yagukata? Yanjye ntabwo ari kumwajya yanyobye. Ntabwo ntabwo icyo ndavuga kimwe byose nitujya ahantu hatari abantu bahita mwagana ahita Kumva bavuga ko yagukatiye ibintu byo Urabona nari kucyangwa cyangwa bya bintu bavuga, man, man, ndacyakatirwa n'umukobwa, man. Hano babona rero n'agakobwa k'akabwa. Oya, abahungu barabuze, man, nta mukobwa ugikatira. Abahungu barabuze, man. Nk'ijana ngo bayikatiye, ariko akumva amabwire, man, siko njye nsigaye nifunga icyana cya nuza cyane. Icyana cyawe. Ngo ndabeshye abajyane. Kuri tubeshya ngo ntibyana ntibyana ibihe byaha. Hagira yakuye gusa hagira yahita yagukuramo amaso. Mbese namwumvisha ngo utugamba twanyu ntabwo ari twiza, urwo rwana rwa Haji. U Rwanda rwaje. Umva se, ndarwife, man, man, siko njye navuye ku ngurube. Biriya bintu ubundi njyewe byagusaba kuba byiza ufite ku kantu, none si ubwo nkawe. Kayeka akantu, man, ntabwo, man, basi umuntu aba yizeye umunwa, man, akantu ni mu mutwe. Ubona utagenda se? Mwese uribona tugisha inama. Aho uhita ubinyese. Tugisha inama, jya kutwereka ibikorwa. None ga ndayizi ngewe, igwari ni Uriya mushama, reka nkubwize ukuri. Ase wakireka wowe, ntabwo nzi se, genda uwo umwana hano utamura gutyo ukayambika fili kare kare kare. Njye navuye ku ngurube nasiramye. Ahubwo se mbwira nze tujyane mu rusengero tujye gusenga nk'abandi bose. Ubundi njyewe uko ndeba gutya, uzi ukuntu ndakwemera, ndakwemera. Oh no. Tujye gusenga se. Bikira. Akajambo kamwe. Hasi reka nkwereke, reka ugiye gusenga, wenda ushobora kuba uzi ko ndi kugukira, sibyo? Reka tujyane, tujyane ujya tujye gusenga. Ese wagiye wagiye akakwibwa, mwana? Nanga amagambo yose navuze wambwiyemo akantu. Oh no. Man, uriya muja mumenya yamwemeje, man. Mwemeza ibyo, ashobora no kuba yamuretse akita pagura. Yamwemeje bitewe n'ukuntu biriya biganiro byatinze byatinze, yamwemeje. Ase yuwe, wowe wagiye dore dore nega. Nawe wumvaga mwana. Ntabwo ishobora kuba yarobye. Wareka mupira ahubwo. Uriya mutipe uzi ariko. Nyamara ntukagire ipfana. Akarepfana. Ntukarepfane bana. Zikakuya ngo urepfane byarutwa ukagenda ukarya agapepa. Yego. Ariko cora. Wanarikocora. Ushobora no kurya simbona ko kiriya kintu. Ariko njyewe urabizi ko njyewe rwose ntabwo njyewe namwiteza, kandi ngira ngo murabizi. Ntabwo urabizi njyewe ntabwo ndi umusilamu, ntabwo amwiyemereze gusa ni bwiza sibyo? Oya, ni mwiza uriya mukobwa, nanjye namwereke. Reka nkwereke rero, wowe reba uburyo umwana aba yamuciye. Eh, Nka buriya wanga nayo. Wagiye muri competition. Ino jama yaguyemo waruntu. Yakureba inigiri iragenda ikamureba, ari kumureba nkabona amazi yuzuye. Aya akomeza gukubita yakajije, akubita yakajije. Wagiye. Igikanu cyahengamye. Njye nijya gutereta umwana, my friend, njyewe mba ndi ku cyango, byari bya cyango, papa cyango muramuzi. Ubundi uriya ni mukuru wanjye, man. Ntabwo njyewe Iniga namwiteza. yarwaye urukemu. Ntabwo nakwiteza umwana w'ikaritsiye. Aho kunibwa n'ijambo. Oya, Queen, ntabwo namwiteza rwose icyo kimenyi. Hakiri kare uko mu ndakubwira ngo ndakwiye kungura kubera wowe, ndemera kujya gusenga mu Uvugisha umwana nagusubize mu mwanya w'uburwayi n'iki? Oh no. Ubona utaguciye amazi koko ukwiye amakuru se. Uriya se uravuga? Uravuga. Cyane ariko. None se. Cyane merekeza. Sema umva se. Yavuga ubugambo bwinshi cyane. Ni n'akana kari akazi. Ariko se nk'ubwo ngubwo, man, uramujyana aho wagira ko kuba imbwa, mwana, umva. Bakurye gasi mbona, man. Igarukire bana, nushaka wigarukire, ariko n'ubundi. Umukobwa muzima. Ahita ngo si umuyapani. Utumva se, ntabwo ndi imbwa, man. Reka ntabwo ari imbwa. Agasangira nibwa mani. Ntabwo Gusa aricyo tutabonye, Ntabwo- aricyo ntabwo- tutabonye. Mama mugiye kubigira mugiye kubigira ibintu biri serije. Ntabwo ndi ibyana. Reka nkubwire nyine. Ntabwo Reka nkubwire. Reka Njye nkubwire. niba nshaka ibyana bifite gwete. Ubase nkubwire. Ntabwo uri imbwa wuuu ariko uri imbwa guswu guswu. Nk'iki kijama mani kiba Bayita cyasaze. simbona peti. Njye ntabwo mani nita. Mana, ahubwo wowe Cyane. ndabona ibintu by'ibingurube ari byo wowe wajya Abakobwa wirira. n'ab'imbwa mani njye ntabwo nasaza. Wenda wonyine uri ka.